Ariko gahunda zimeze neza ni sereka mwana mwana kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima nyagasani reka nsuze udukurikiye bica bitandukanye dukurikiye mu aba mu Rwanda hanze y'u Rwanda bari muri Kigali turabasuhuza cyane abari mu Burundi muri Uganda Tanzania Kenya mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda reka tubasuhuze kandi tubabwiye ngo nyagasani umwana imana akomeze abagire neza abari Botamasimbi Burayi Amerika Aziya Australia namwe nyagasani abahire cyane abahezagire mugisha imana woteho Pastor muraho neza murakomeye yego turashima imana cyane cyane rwose naze twayishima buke yi hari gihe abari buke yari nge urumva nubwo tubikora mu busazi ariko hari gihe kigeraho bitewe na kondisi y'umuntu arimo ukibaza ngo ariko mana ubaho koko jo kibazo yo umuntu dukurikiye wari wese ngira ngo sinzi situation yanyu wo dukurikiye ariko ngereka nange nk'umuntu njye byambaye abati imana ubahura cyabaho nimba uri hose ngiye uranze imana irahari kandi horaho iteka byose yitwa ndiho izahora iteka byose nyine uko matubyibaza mu butamenya tuba tuzi ko abantu yaremwe nabo bageragezwa nako tukabyirengagiza tubyibaza mu butamenya ariko ni ibintu twibaza abantu benshi twibaza bitewe n'ibihe tunyuramo bihurimo imana kuki wanyibagiwe byonyine ubwabyo imana ntabwo yakwibagirwa ariko turabyibaza koko mana waranyibagiwe tundi mu biremwa waremye buriya na n'ibi byatsi bya jaride nabyo ni mu biremwa imana yaremye inyoni mu biti nazo zishima izina ry'Uwiteka cyane urukerera iyo zivuga ngo ziba ziriho ziravuga ngo mana turamutse amahoro rero ijambo ry'Imana yatubwiye ngo mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nayo yitwa ndiho izahora iteka ryose ni ijambo yahozeho azahoraho yahozeho nuvuga ngo rero ibintu byose byaremwe n'ijambo ijambo ni ikintu gikomeye cyane rero ijambo kandi ni ijambo ry'Imana rukawe yaranditse aravuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere ayo guhezara ko ibyabwiye n'umwami Imana bizasohora rero ni muri ubwo buryo tugomba guhora dushima mubibaho byose duhore dushima Imana yego mubibaho byose ariko imbaraga twambaye z'umubiri hari igihe nyine biba ngombwa ko tujya kure iby'Imana idusaba cyangwa dutegeka kabaho nyine ko yihakana ariko reka tubwire abadukurikiye ibihe byose baba barimo by'ubuzima bitakoroheye ujye ushima nyagasani kandi umenye ko imana iriho niyikura mu magi yego gusa satani waracyahari niyo mpamvu atugerageza nyine akaturusha akatwereka uburyo isi ibishye abandi akabereka ko ibyoshye yego kandi mu mana isi ntibishye ntinaryoshye iyo atangiye kuryoshya mu isi ubaye wa satani none yitangiye kubona ko isi bishye umwami wa satani yewe cyangwa mbivuze nabi oya ibyo byose rero tuzi neza yuko mu bitubaho byose tugomba guhora dushima imana yego kuko niyituma tubaho niyituma tuvuka tukabaho tukaryama tukabyuka tukagenda tukagaruka ibyo byose rero tubishimira imana yego bashimiye ko mwatwakiriye mu rugo rero murakoze cyane nibisanzwe ni ikaze nakagaruka kandi yego nakagaruka muzanagaruke hari igihe yigeze kubaho utishimiye ko umuntu yagusura oya nta icyo gihe nta kihari ahubwo ushobora kubona ntarishimiye ko uburyo umuntu yaza ndi jyenyine ariko muraza mugasanga ntari jyenyine ntabwo umuntu utishimira ko abantu bamusura rero niyumvira ko ntabwo byaba ari byiza si byiza kuko gusurwa abashyitsi ni umugisha cyangwa se hari nawe umuvumo hari abashyitsi b'umugisha hari n'abashyitsi b'umuvumo yego nta kondisi y'ubuzima wigeze ubamo wenda ushobora kwifuza ko bagusura ariko ntiwifuze ko bagera aho uba bitewe n'ahantu bakuntu hameze nta gihe kigeze kibaho uce muri ubwo buzima aho kereka ari kera cyane kera harinjira muri Kigali
buriya hari abantu bagira amateka atandukanye, hari uvuga ati nararaga mu muhanda, nararaga mu iteme, nari mayibobo, nabaye iki, ibintu nk'ibyo. Wowe ndumva Kigali yaraguhiriye rero. Ibyo rero ndumva. Windumva Kigali yaraguhiriye. Ndumva rero buriya nanjye mfite ibyo nashimira Imana muri Kigali. Umwe arushima Imana ati Imana aragushima kuba nkuye ku mayibobo. Ari umushima Imana ati Imana aragushima kuba ndindiye munsi y'iteme. Wa Mana wa ibintu ni byinshi. Ibyo twashima Imana rero ni byinshi. Kuri ambassadors yararembye ngo hari byinshi byo gushima. Yego. Hari byinshi bihari byo gushima Imana twifuza kandi twumva. Tuzahora tuyishima iteka ryose uko bukene uko bwije. Yego. Yego. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro rwose. Yego. Nutameze neza ameka Imana iyo ubwo arushaho kuyitakambira cyane. Yego. Mu makuba tujye tuyitakambira twumva. Yana kurindi. Aho aba basetinze ubuzima bavuga ngo ubuzima nzacamo bwose Imana irahuza. Irahuza. Abantu batazi ko isengesho ari ikintu rihindura. Cyane. Eh? Isengesho rirahindura kandi isengesho ni ikintu gikomeye cyane. Isengesho ry'umunyagara ribaho nta n'usenga akina kandi uhinyura asenga ntahonyora. Ukandagira usenga ntahonyora. Ushobora kugira gutya ariko kirazira guhonyora ngo uhonyoreremo kuko isengesho ni ikintu gikomeye cyane. Ariko bashyize hamwe ngo abantu babiri ngo bo kudahonyorwa ngo ni batatu. Ni umwana muto kuko afite amasezerano akomeye cyane. Yego. Iby'Imana bizamukorera. Ni umuntu wagiye mu ishuri wize ufite igipapuro cye nka Baraka. Wa gatatu ni umuntu wavuganye n'Imana. Nzakugira neza, nzakurinda, nzagukomeza, nzaguha umugore w'umugisha nka Kiboro, Imana izamuha umugore w'umugisha, nzakubaka inzu y'umugisha, nzaguha abana b'umugisha, nzagutera. Kiboro se Imana yise muha umugore nawe nona? Cyane bikomeye. Kibwo Imana ibwaye umugore. Bate ni uzabasezeranya. Ni ukuri kw'Imana. Ariko urabusezeranya badatandukana ako kanya. Ese gutandukana. Udasezeranya divorce. Ayo reka nkubwire. Ubundi mu Rwanda ni urusezeranya. Ninde mupasiteri usezeranya mu Rwanda? Mu Rwanda buri wese umupasiteri se ntabyemerewe gusezeranya. Ni uguhesha umugisha. Isezerano. Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda leta ni isezeranya. I Bugande pasiteri arasezeranya. Tanzania pasiteri arasezeranya. Ariko nubwo leta isezeranya ariko isezeranya cyane. Turabahesha b'umugisha. Leta isezeranya iby'abantu babiri bahuriyeho bumvikanye. Bumvikanye. Isezerano rya mbere leta yo ni isezerano rya leta harimo gusezerana kubana karamata cyangwa rimwe n'abana karamata. Iyo mubyisemo. Urumva kuko leta ivuga yuko igihe umwe ushobora gucira imwe mwashakanye mu buryo bugaragara icyo ni ugutandukana. Guturugo mu gihe runaka ni ugutandukana. Guhoza ku nkeke uwo mwashakanye ni ugutandukana. Kudatanga ibitungo urugo yaba umugore cyangwa umugabo umwe mu bakora mu binjiza. Umugabo niba yinjiza agomba gutanga ibitungo urugo. Umugore niba yinjiza agomba gutanga ibitungo urugo. So umwe rero udatanze ibitunga urugo kandi ariwe ukora cyangwa winjiza iyo nayo yaba intandaro yo gutandukana. Noneho gukora ibiteye isoni ku buryo bibangamira mugenzi wawe cyane ugakora ibintu by'urukoza soni ku buryo ahageze hose ngo nimurebe wa mugore wa kana wenda nkanjye Baraka ngiye mu muhanda hano ndasambanye bamfashe amashusho bagufashe amashusho bohereje madamu wanjye mu buryo bugaragara cyane ibintu bifite fact fact icyo gihe rwose divorce ibitutumba. Keretse habaye imbabazi akavuga ati mbona mubabariye ntazongera. Ni umurwayi wanjye nyine mbona murwaza gutyo ndabyogosha ndabisokoza uko byogoshe. Ndabona bisokoza uko byogoshe nta kuri nzajya bisokoza gutyo ariko mu gihe atabyemeye. Divorce ibitutumba. Yego. Ese pastor ubundi kuki umuntu aganiriye n'umuntu wese kugira ngo urugo shango ntago rwose ngo nawe shaka uzabone urugose ni rubi koko? Bo shaka uzabone urugo rurimo ibyiza rurimo n'ibibazo. Ariko no mu buzima busanzwe ubuzima bugizwe n'umweru n'umukara. Nanjye ntarashaka mfite ibibazo nari nashaka se nzabibura gute kandi ndi umusore nari mbifite.
urumva eh nterutse ko itimo urugo eh nterutse kuva nterutse gutaha ninjoro mu gitondo umugore ambaza ngo ngore kushe ngo yibutse kuza ngo yibutse kunywa kuri matasi wazanye umugati ndabana no kuri kwimana abyibagiwe ariko ubusa nzongera kubyibagirwa eh wabo hari wabo udahari ngomba kumenya ko ari inshingano kujya ku mugati mu rugukeneye kandi ari bende ambabare nabo ni ikiganiro ndari bende oya ndibona bwira nabandi ariko nabandi eh rero umugabo atahanya mbaraje watahe reka mvuge envelope kuko mbaraje mashashi yaraciwe umugabo utahagije envelope mu rugo ahabwa agaciro ariko n'udafite aho akura icyo atahana mu rugo nawe ntagasuzugurwe mu rugo oya kirazira ntagasuzugurwe kandi ni umutima ni umutima niba afite umutima wo gukora ariko akaba adafite icyo yatanga nawe ntakwiye gusuzugurwa ariko se umuntu udakunda kujya guhaha nagera mu rugo agahamfa amafaranga abakozi cyangwa umugore ati muhahe we agirweho ikibazo madana nakureze nakureze kwambarije ko nta mugati nazanye none nase ajya ngo akubwiye ko nta eh ariko uze ko bitazongera kubaho naho neza hari igihe nageze mu rugo mu gitondo umugore ngo ajya ashengwa nta mugati wazanye nakuri ko imana abyibagiwe ati ntuzongera kubyibahirwa ariko ubusa nzabyibagirwa amen ubwo n'abandi babyumvira abandi bagabo yego bafite uburyo ariko bafite nyine urumva umuntu atanga icyo afite icyo udafite ntiwagitanga atagira udukurikiye uzabona umugabo atabikoze ati numvise ikiganiro kandi umugabo nta buryo afite hari n'umugabo ushize tuganira icyo gihe numva mfashwe n'agahinda n'ikiniga ngo yamaze iminsi itanu atahabwije nabanza ese bimeze bite kuko udatakara arambwira ngo uzi guhinguka mu rugo nta kintu utwaye abana umugore afite akazi arambwira ati umugore afite akazi nyine yabasha kwishyura inzara namwe ese bibaye kangahe arambwira ngo amezi abaye ane umugabo nyine yakoraga mu kigo runaka baza kumwirukana yego yarafashe kredi aguramo ikibanza n'umugabo yego hanyuma rero ahubwo ni umuntu w'umugabo baza kumwirukana yego bamwirukanye mu kazi ewana arambwira ati bitenye n'ibyo umuntu aba yaramenyereye mu rugo bikumenyera kutaha ushyira abana umugati ushyira abana mandazi wagura imyenda rimwe na rimwe tumusigaye ngira isoni zo gutaha mu rugo kumva nyine byari bitangiye no kubamo ko umugore nyine batabyumvaho kimwe hari n'abagore nyine nabo batari bahonoka mugane wa wa muganga rutanga rw'amaboko ni uguhonoka nyine rukumva bikoma gake cyane yego mu buzima busanzwe mu banyarwanda tuzi ko umugabo ari we utunze urugo iyo nta n'uwabihakana ariko mu gihe byabayeho atari byo umugabo yikururiye numva yakumviswe njyewe numva bakamwumvise ibyo byose rero buriya baraka ubundi uca umwari mu kinyarwanda ngo umutima muhana none wuzure ugituza hari umuntu uba ufite umutima n'ubundi nk'ubungubu umuntu nk'ubu Albert Niyonsaba mubonamo ko ari umugabo uzahahira urugo kuko burya ujya gusimbuka ujya kurenga urukiramende umubona kare wibwirwa n'iki se pastor hari ibimenyetso umuntu aba yirebera akitegereza akavuga ati ariko ndabona aha bishoboka so rero bivuze iki bivuze ngo baraka baraka ni sawa rero banzaniye agacyayi nta kibazo rwose mpereza bara mbega nzana kukureba bino bintu simbibone baraka amen uyu ni umuti icyawe urakinywa mu kanya ni umuti ndakubwiye ko ntarwaye se nawe ubundi ushobora kumbana utya akazagira ikimpindura nawe ni ugusenga kuko iyi si tubamo itwawe n'ibintu byinshi bikomeye aravuga ngo habamo imbaraga nyinshi zitandukanye ushobora kubana n'umuntu none uko wari umuzi akaba ariko utazamusanga
ugasenga nyine ukajya kumavuka avuga ngo mana no muntu bamusubije uko nari munsi yego cyane yebano cyangwa mu kigero impinduka imana izabikora no pastor muzi tuganira ibintu byakabaye ngombwa tuvuga tuti bino byakagenze bicya uko tubyumva ariko nago tubivuga nk'abategeka tuvuga uko tubyumva no mu bitekerezo byacu yego Pastor kuki abantu muri kese ya Vitali bagushinje kugira uruhare rukomeye ndaza kugaruka na abantu ni umuntu ni umuntu yego umuntu ukavuga abantu umuntu ni umwe yego abantu umwe nabarenze umwe nabarenze umwe kuki byavuzwe ko uri intumwa ya Vitali byashingiwe kuki ngo ni bandi babivuganze ngo menye uko nsubiza Diane wa Vitali umugore wa Vitali yavuze ngo iki yavuze ko bayongwe bakorode bafani wenda we turi kuganira by'umwihariko ko ari we byumvanaga kuri social media akagira n'ibyo yumva ndetse yaganiriye n'umugabo ati abandi nzi ko batabizi ariko nka byumva ako mwagize mu gasozi inkuru ya Vitali na Diane ko tugiye kwisoza tugiye kwisoza ariko dushaka n'igisubizo musozi kuri ya Diane na Vitali rashaje ubu ndazi uko ita nta nkuru muri YouTube igomba kurenza ibyumweru bibiri none ukwezi kuri kwisa igisubizo gihari rero mfite nuko rwaka Diane akwiye kumenya ijambo Vitali yamubwiye akimenyana akimurambagiza Vitali akibuka ijambo yabwiye Diane amurambagiza bishoboka ko mu magambo yamubwiye niba yari mu magambo ijana yamubwiye Vitali ashobora kuba yarabwiye Diane Diane ashobora kuba yarageze mu rugo akabona ya magambo ijana atagejeje na mirongo makumyabiri ku ijana rero yamaze kwitwa umugore yarasezeranye mu mategeko y'irangamimerere ya Leta y'u Rwanda nyuma no mu nzu y'Imana mu itorero rya ADPR yemera ko Vitali abaye umugabo we ko Vitali abaye umugabo wa Diane numva rero kugeza ubu barenga amagambo n'amabwire bakubaka urugo rwabo kuko batibakiye urugo rwabo nta wundi warwubakira twese tuza tuvuga yego ariko twe nta gisubizo dufite nibo bifitiye igisubizo Vitali niwe uzi icyo ashaka niwe uzi umugore yashatse uwo ari we niwe uzi imiterere y'umugore yifuza ko ari we niwe uzi ubwiza bw'umugore we twe ntabwo tubuzi Diane niwe uzi ubwiza bwa Vitali uriya nawe yabaye bavugirije abantu bakamurenganye ngo bamurenganye umuntu yavuze iryaje urumva nyine amarangamutima ye yabaye bavugirije ubundi ariko wanamugani ubona biriya bintu yavuze Prezile abantu bakabigendeye iyo bagiye guhamya ko yaba aryamana n'uriya mugore wa Vitali Prezile rero yazanye ibintu by'uburokore bwinshi ngo ubwiza bwiza ngo ubwiza ngo twese turabona ngo bwiza bwe twese ngo se ubona wenyine ngo twese turabubona rero umugabo yabwiye undi ngo ufite umugore mwiza ndababwira ngo ubwirwa n'iki ko umugore wanjye ari mwiza kariya wuzi kari mwiza rero ubwiza bw'umugore bumenywa n'umugabo wiwe babana mu nzu ubwiza bw'umugabo bumenywa n'umudamu we bashakanye babana mu nzu twese rero ubundi bwiza tubona ni isura yo ku mubiri yego sinzi niba Brezil yashingiye ku isura yo ku mubiri sinzi niba hari ubundi bwiza yari azi we tutazi tutabona twebwe kuko twese iyo tubona Diane turabona ko ari inzobe Vitali tukamubonamo ko ari yiraburaho ntabwo ari igikara cyane ariko urebye ni n'igikara Vitali so urumva rero fesi iyo tubona fesi ubu navuga ngo baraka si inzobe si igikara ni imibiri yombi buriya ufitemo fesi ikuzanamo igukuraho kuba igikara igukuraho kwirabura ikuzana mu ubese uravangiye mu kuntu nashaje oya umukobwa wawe ntabwo ushaje ni
none ariko ngira ngo yavuze ubwiza bwe nyuma ofisiye nyine ubwiza bugaragara ku isura ubwo bwiza bw'indani mujyane indani kandi kindi abantu banamenye president navuga ko Diana ari mwiza arabizi kari mwiza niba barakuranye mu gatenga se amwitegereza amubona ndavuga kari mwiza mu bundi murahakana ubwiza bwe kubera iki wowe umuntu avuga ati ni mwiza ubwiza bwe turabona ntabwo ari we ubona wenyine twese turamuzi kari mwiza ati nubwo utaramujyana ati mbere yuko umutwara twebwe turamuzi baramuzi yambwiye ati mbere yuko umutwara ati twebwe ubwiza bwe turabuzi ko mu itangazamakuru nabyumvise se baramuzi baramuzi aragira ati ubwiza bwe twese turabuzi twese mvuga abantu bose uhereye kuri njyewe iryo ni ijwi rya Prezida twese twemeza yuko afite uburanga afite ubwiza ubw'imana n'ubwiza ubu ngubu reka turabisangiye ngo njye nawe twese tubona ko ari mwiza ubu ngubu ujye ariko uri kumva yavuze uburanga nyine ni isura tubona uburanga ni isura tubona nyine nakubwiye atubu ngubu twese turabisangiye twese tubona ko ari mwiza ariko hariya nawe rero nari mu kiganiro yavuze bije ariko ntabwo byari ngombwa ko abivugira public hariya rya jambo yavuze yinyuzemo rwose yabaye umwambasaderi w'imyambi ya satani izamurasa jya icyo ndeba Diane yadushinje ko yewe Pastor Fanny Nyongwe na Zekeri na Juste ko turi abavugizi ba Vitali ko Vitali aba yasohoye amabanga ye y'urugo yego ariko siko bimeze Vitali ntabwo aragasohora amabanga y'urugo yego kuko Vitali ntaravuga nta n'umuntu yarabwiye ibintu byo mu rugo ubu se jyewe Vitali nta kintu yambwiye arambwira ko umugore yasasaga nabi arambwira ko umugore mu gitanda bitagendaga neza ayo se amabanga y'urugo ntigeze ambwira yuko umugore atamumeseraga mu cikopo ayo se amabanga y'urugo ntarambwira yuko umugore atarazi guteka ayo se amabanga y'urugo ntarambwira yuko umugore yari ikirara ayo se amabanga y'urugo yabamenye ntarambwira yuko utu n'utundi niba Vitali atarambwiye bimwe muri ibyo ubwo Vitali yaba yaramenye amabanga y'urugo gute koko kandi umukobwa avuga ngo hari ibyo twakabaye tuziranye ho twembi ariko numva muri social media amarido ni umuntu wese n'abatambuka kwa Vitali n'ubu batambutse babona ko nta marido kwa Vitali ahari ibyo abantu bavuga nta marido haraza amarido hakaza ibiki n'ibiki twumvise ahubwo umugore niwe wabyivugiye part 1 part 2 umugore niwe wabyivugiye hari icyo twumvise mu kiganiro yavuze ubundi gishyashya cyatubereye gishya amarido twari tubizi amasafuriya twari tubizi ivuga ikindi cyo no iyo amasafuriya icyo no bize ati kujya guhaha iki kintu cyose yakizanye na fani ariko mushya bira byakwigishije nawe nk'umunyamakuru hari ibintu tuzajya ubwiye umugore byose umugore bavuga irije ngo narindi kumwe na kanaka nari najyanye na kanaka gukora ngo mbonye ibigori nkugurira ibigori urumva rero hari ibintu biriya byarabigishije abanyamakuru benshi oya ni ibisanzwe ariko so rero icyo navuga ariko ubundi nkeka ko uri kumwe n'umudamu ufite inshuti izo atishimira ubuzizi ashaka kukubwira ati sinshaka kugendana na kanaka wenda yakubereye umunyakuru akakubwira ariko wenda uzigumyeho yarazikubujije nibyo nakwita ikibazo ariko wese umubujije izo udashaka ko abana nazo yanze kuzireka haba harimo ikibazo ambujije umuntu nkanga kumureka yagira ikibazo kandi nacyumva nanjye mubujije bitewe rero mu gusenga kwacu
buriya kubwira baraka ngo mbonye ho bayigitifu akagari ntabwo cyaba ari igitangaza kuko wabize kandi ufite ubushobozi bwo kuba wagitifu akagari ahubwo igitangaza tujye gutegereza no gusubirana kwa Vitali na Diane niho hari igitangaza kucyo gise igitangaza ntabwo bishoboka ikintu cy'igitangaza ni ikintu kiza gitunguranye undi bitangaza na ziransenyoze tubwira ati muze n'acyo igitangaza cy'Imana babatubeshye igitangaza se wowe igitangaza cyo kiza gitunguranye umbabwire yego je nshingiye kuri komite ya Gatenga DPR uburyo bamwe muri bo baje kuri social media ibyo bavuze kuri Vitali nta waje cira kare utega Vitali kandi umurimo bakora mu rusengero ADEPR Gatenga ni nawo sebukwa Vitali na nyirabukwa Vitali bakora bivuze iki rero ibyo baje bavuga bari ntabwo ba mu rugo kwa Vitali ariko urumva baje bashinja Vitali amakosa yo kwa Vitali wabyumvise bivuze iki rero ibyo bakabaye barabwiriye Vitali mu gikari baje kubibwira isi yose wabyumva neza yego kuba byonyine umugore yaragaragaje ko Vitali adakunda umuryango we ubwabyo bigaragaza ko niyo mpamvu uvuga ngo bizaba ari igitangaza tuzashima Imana ko Vitali asubiranye n'umugore we kuba nta muntu wakifata nk'umugabo w'intwari ngo avuge ngo ahagararire Vitali avuge ati ariko ndashaka guhaba hagati y'umuryango mpagarariye Vitali nk'umukristo w'itorero rya ADEPR uyu munsi ngo tube tumubona ubwabyo nabyo harimo ikibazo rero niyo mpamvu navuze ngo Vitali na Diane nibasubirana tuzabibara kandi igitangaza Imana ikoze yego hanyuma abavuga ngo nabashenye urugo rwa Vitali rwose nifuza ko basubirana baracyari abana baracyari batoya kandi bashakanye bifuza kubyara no guheka kungura umuryango bagatera imbere bagateza igihugu cyabo imbere bagateza itorero ryabo rya ADEPR imbere bakaba abakristo b'ukuri batarabe ku rurimi ibyo twese nibyo twifuza ko urugo rwasubirana rero niyo mpamvu uvuze ngo igitangaza dutegereje ni uko Vitali na Diane basubirana yego kuri nibyo wifuza kuri njye nibyo nifuza kugira ngo n'abadukurikiye benshi babyifuje rero kandi ikindi umugore akunaniye afuza ari wahaguruka ukava mu rugo ukigendera abantu icyo uvuga umugore kuki baza wumve ndacyaza yego yego umugore akunaniye mu gusenga byakwanga ugafata izindi ngamba zitari kujya kuri social media yego umugabo akunaniye kuri ya Diane yarafashe atanagishije inama Marine cyangwa ngahamagara na pare dusuppose ko yenda yarahungiye mu iwabo yagomba guceceka akabwira iwabo ikimujyanye sebukwe Vitali atajya gucyura sebukwe agafata iya mbere ya kwanza yari guhita abaza umukwe akamuhamagara ko telefone ikoranabuhanga ryarabikemuye byagenze bite ko umugore wawe ari hano iyo uri umubyeyi ukeneye kubakira abana ko abana bubaka uri papa w'abana ukeneye abuzukuru bite ko umugore wawe ari hano akanirengagiza ibyo umukobwa we yaba yamubwiye Vitali agasubiza akabwira ndagushaka mu rugo ejo simboneka ejo wundi sinzampari ariko uyu munsi ndagushaka mu rugo ndashaka uzumva icyo wapfuye n'umugore wawe icyamuzanye hano nuko muzega kumba yari kubigenza wenda wasanga yarabikoze kandi ntibagire Diane bajeye mwana wanjye mwana wanjye mwana wanjye kuko buriya inzu ibamo amabanga menshi habamo byinshi surtout ku bantu ukintu kitwa urushako cyo buriya baraka ubu hari ibintu by'uri gutavugaho kuko ntabwo urabimenye cyane rwose wowe ufite uko wisasira ukiryamira nigeze ntasasa nkaryamira materaho nigeze udasoza ukaryamira materaho nigeze mbivuga nanjye rwose nkaryamira ugashiduka imbeho ya saa cyenda z'igitondo gukubita none ukabona kwirenzaho ishuka cyakuvurera ariko iyo wamaze kuba umugabo hari insaso nshya ubona noneho ya nsaso yahindutse ushobora gutangira kubaza umugore ko ajya gusasa gutya byagenze bite ku isuku yari imeze gutya mu cyumba ko nta kibona isuku wari ufite imbere ku imyambaro y'imbere yanjye wajya guyimesa uyifura kutakifura byagenze bite ubu icyo gihe mugore akakubwira ikimuri mu mutima
mugabo wanje ko muna wahindutse byagenze bite tubana warumizereza wanganizaga neza akantu kagiraga warambwira gataka gakorwa gutya ka rero ni gutya ariko no kibibwira mbere yuko uzamura amaranga mutima yikurakara cyubanze ubwire ikikubabaza ntazi bano zidakomanya amahembe ibyo byose rero Diane arakuze umugore w'imyaka 23 si umwana tegeko shinga rya Repubulika y'u Rwanda rivuga ko aba ubushingirwe bwemerwa buri umwe wese agomba kuba afite 21 y'ubukure rero bose fite ari muri nko muri 39 ibintu nk'ibyo rero Diane 23 urumva bose barakuze nta mwana ubarimo rero nibwira yuko icyo twifuza nuko urugo rwabo rusubirana hanyuma bazana ubuhanuzi bupfuye bazi ko Diane na Vitali bari bafitanye ikibazo mu rugo bakaza ngo Code ntagaruka kuri kamera ngo bizagira gutya abo ni abadayimoni baba babuzuye n'imizimi baba yabarenze y'uruzerero ruba mu mitima yabo so rero bena oya sinshaka kumenya amazina yabo ntago nzizi narije wayo nzizi nanyu ngo kukubwira umura yabwiye yabujije Vitali amubwira ati niwe ngiye kwakira Code ku Manuro TV gihano cy'Imana kiri kuri wowe urugo rwawe ufite ibibazo ati kandi uzaba arabyiteka ryo wesuzero ruhora rumuzerereza iyo mana yamubwiye ibyo kwa Vitali ibanze kamukura mu ruzerero rumubamo n'umuryango we arugira se yo nushobora kuza kumbwira ngo Yesu agira neza atarakugirira neza oya birashoboka cyane ko yabasa cyane usaza kubwira ibyiza bya kamera utayifite ubu waje ntariko ko nshaka kugura kamera igihe ubwoko bumeze bute ko kamera burayizi mbajije kiboro arambwira kamera nk'umukameramani ati bakamera gutya nawe nzi ko kamera uyisobanukiwe niyo nkubaza ibya YouTube urabizi neza ubundi kuvuga ibya YouTube ntazi uko baprodinga ntazi uko editinga najya kuvuga ibiki rero hari abantu bazana ibibazo by'abantu bazi mu rugo rwabo bakaza kuvuga ngo Imana yambwiye uriya mugore yari azi ibibazo byo kwa Vitali ushobora se abyita ubuhanuzi bw'ubwesikoro buraho bunyuze muri wowe kuki yabyise ubuhanuzi bukagaruka kuri wowe pasta urumva ese ubundi kuki yahanuye kamera ya cano kuki atavuze urugo urumva cano iracyazamuka ibigano biriho birazamuka kwa Vitali ntabwo birasubira inyuma kuki yahanuye cano urumva iyo avuga ati cano bazayifunga ntabwo cano yigeze ifungwa yavuze ati niwakira Code mu rugo rwawe Code nkaba naragiyeyo yenda byari kugira inzira yenda abantu bari kugira uruhengekerezo da noneho kwa Vitali sinagiyeyo ntaho nari nzi sinakandagiyeyo sinagize gute urumva cano video birabyita isebanyabuhanga buri iyo nshaka kiriya kidamu nari no kugikubita muri ribu jyewe uriya azamwihora ujye ubabarira uri umukristo cyangwa n'imana yavuze ari byo wajya uvana n'injaro ziriya ni injaro ziba zaje kujajwa hajajwa ubusa aho ngaho bakigaragaza ngo imana se uruva so abantu nka bariya rero binjajwa nta muntu uta ku muhanuzi w'imana umuki umuhanuzi w'imana se ni umuhanuzi kari wa shitani ahubwo bariya buze imyuka y'ibinyoma umuntu utangira akavuga ngo mu rusengero ngo abantu barahakomerekeye ubu urumva ase yakubwiye ko asengera ntago nibuke idini ntago nibuke idini se pasta nta bantu bakomeye cyane mu rusengero nta buzi wowe bajye bareka kujyayo uzi kagiye none se urajya ahantu urajya mu mutego ubureba kubera iki niba uzi ko ari umutego ugiyemo reka kujyamo ariko bariya nibo Yesu yavuze ngo muzabona ishyano Korazini nawe Betesayida baza wumve se uzabona ishyano Korazini nawe kuko nashatse kukubundikira ukanyihorera wabyumvise neza ngo muri Luka 17 ho rero uhere ku murongo wa mbere haravuga ngo aho kujya rwijisho aho kujya mujye mu ijuru ufite umunwa wakurenze w'isebanyabuhanga wo kuvuga ibintu bidashinga bitabyina ibyiza ni uko wapfa ukazazuka ku munsi w'umuzuko wabyumvise neza aho kujya mujye mu ijuru ufite amaguru abiri kamwe kakujyana mu irimbukiro jyana mu ijuru kamwe ugenda ufite ubumuga bw'akaguru kamwe nugera mu ijuru
Yesu azakugira neza. Imana izakugira neza. Ariko kuza n'ubuja rwangu Imana yambwiye ngo kuri kanaka ngo nibi uriya mugore yabagaza agasanze hirya hariya ugeze gasanze hirya ukagira umuntu uzibintu bibyo. None ari muri Nyamata kandi yirengagije ko tunaturanye hariya Nyamata nabivugiye kuntu ze yirengagiza ko tuturanye hano. Ntabwo abizi. Urabyumva neza. Uriya n'umwesikoro muri Nari ni babandi baza bitwaje ngo nabahanuzi babagira ngo biba abantu bitwa ngo nabahanuzi bivuze nabahanuzi b'ibinyoma Yesu yavuze. Wabyumvise neza sinakabinda namuvuga hari kuri ubundi na nganuze muhaye ubundi. So ibyo rero wibuke ko yaje kubivuga muri cya gihe ba Vitari bari banyanjabye ubundi Vita abantu baranibaza uburyo mvugira Vitari bakavuga batari ko kuki uri gisekera mwanzi benshi niko banyita. Njyewe ntabwo nakora ibyo umuntu yakoze. Urabyumva neza na Vitari iki kiganiro kirebe bagira ngo baravuga ngo so ngo na nyoko umugore abadamu bari babiri umwe abwira undi ngo na nyina wundi abyara umuhungu. Urabyumvise neza. Umugore umwe yabyaye umuhungu azi ko mukeba atazamubyara. None bukeye undi aravuga ngo yewe ngo se ngo wari uzi ko burya na nyoko wundi ngo na nyina wundi abyara umuhungu. Urabyumvise neza. Bivuze iki rero? Uyu mudamu ibyo yazaga kuvuga ajya yitonda isi ntisakaye. Simvuze ngo urwo rwasenyuka icyo gihe twari mu bibazo byo kwa Pastor Mutesi n'ibiki byose mvuga nyuma yaho baranyanjama bavitara abona ba Pastor b'impanuro n'abandi yandi bintu nk'ibyo abanyamakuru batandukanye ibintu nk'ibyo uzitina umukundo utarakomeza sinduciye mu ijambo ariko yuko hari igihe njya nkubonana n'abantu mwagiranye ibibazo jyewe ubababarira vuba nta mpamvu n'imwe. Nk'uyu mudamu ushobora no kumugira ahagaze ku muhanda ntagara nka muhari ifite atanabizi. Urabyumva ntatuye hano muri Nyamata si muri Nyamata ni urugero rero madamu Mignone nongere nkwiyame n'umunsi n'umwe uzatinyuka umugabo wawe uzambika ubusa umugabo wawe ntuzongere gutinyuka Niyonzima Claude ntabwo nzi ntaho wambonye ubwo bwesikoro bw'ubuhanuzi muzana kuri YouTube ngo Imana yababwiye amazina y'abantu wa iyo umpamagara kuri telefone se ntitwajyaga duhura mu biganiro hariya kuri aha runa reka musomere mubwize ukuri. Wabyumvise neza. Niba ari n'umuriro nawatse noneho nk'umwatsi w'ubundi bushyashya. Urumva sinshaka n'umunsi n'umwe ndi umugabo w'umugore. Nawe uri umugore w'umugabo. Ubusa uzajya ubwambika umugabo wawe ntuzongere kungarukaho kuri YouTube n'umunsi n'umwe. Stop. Noneho ndavuze kandi namubwiye nashatse kumuha audio ndavuga ntibihagije ndavuga nzamusomera nababonye ikiganiro bakibona ngo Imana yambwiye Vitari niwakira koreze ku mpemburo bizagenda gutya na gutya. We wowe urazana ibintu wari uzi ku rwo rwa Vitari rumwe wasenyuka warangiza yaganiraga n'umugore wa Vitari ba icyamakumbi afite urumva yarazi ku rugo rwa Vitari uri muntu uze umwotsi umeze umwotsi urimo wacumba ututumba gutya. Urumva arangije akazana ibintu bye babesikoro baza kwesikoruka kuri YouTube bakavuga ngo Imana yambwiye kanaka. Nta bya kanaka ubuhanuzi busanga nyirabwo uramuhamagara ukamubwira rero ibi nibi ubuhanuzi buriya YouTube ni itangazamakuru ni ibintu biri rusange. Wabyumvise kuko umuntu umwe ntabwo Imana yagutuma umuntu kuri YouTube bose muri Amerika niyo yaba uri muri Amerika ufite nimero ye ntujya kuri YouTube niyo yaba ari muri Finland niyo yaba ari muri Australia ntujya kuri YouTube ahubwo uramusanga hamagara mubwire nakuroteye ibi n'ibi nabonye ibi n'ibi urumva iyo baza kuba iyo avuga ati nabo Imana yanyeretse abantu bameze gutya na gutya bari benshi bari bameze gutya mu buryo ubuntu ibyo ni ibintu abantu basengera ariko umuhanuzi nyamuhanuzi bariya ni sinamwita umuhanuzi w'umwana kuko uriya si n'umuhanuzi nabonye ko abana yaramuhaye poromosiyo ngo umuhanuzi bantu muzabona uriya mugore ku Rugendo TV no kuri Baraka bamwise umuhanuzi uriya si umuhanuzi ni umwesikoro waje kwesikoroka ku mpemburo kandi ikindi muzajya mubyana ubwo busutwe bwanyu mujya gufata ubusutwe hirya ntimuzanagaruka iwanyu ngo muje gufata ibiganiro ikiganiro ko cyari cyaravuyeho urukumba twebwe waturengana kandi natangiye neza muzanye ibibazo uyu mudamu ubusa azajya bwambika umugabo we niba utararezwe wa mudamu we iwanyu batarakureze nta burere wigeze ugira
uzagende wigubure numara kwigubure ugaruka ngo musengero ngo bashumba ngo musengero ngo twarakomerekeye ngo twagize gute ubuse uruvuye ari umukristo umuhanuzi n'umuhanuzi wanura mu rusengero n'umuhanuzi ufite umushumo mushumo n'umuhanuzi yemerwe yavuga ati sengero si zose reka twemere kubibaho ariko akavuga ati si bose none se yavuze sengero zose muri rusange uyu muntu n'umuhanuzi wahe n'umuhanuzi wo mu mazi n'umuhanuzi wo mu birere mu biti n'umuhanuzi uhanurira he ibintu nk'ibyo tujye tubyuka so bivuze iki rero mwebwe ntimukaze kuduteza abana nk'abariya batazi iva n'izi batarezwe uriya mugore ntiyarezwe nta disipurine agira hari na mba n'umusirimu ahubwo asabiye n'umugabo wamushatse ndamusubije kandi uramusabiye niyo wa mudamu we niwe ngira imyone rwa gihuta nugaruka gatoya nzagutaburira kuri kamera mutuye hari nyamata mu bintu bya niba ari amakeke niba ari ibiki sani nyamata tuzasubira kuri kamera niho twese tuzavugira je reka nkubwire ndamwiyabye n'umunsi n'umwe wa mudamu niba utararezwe busubira mugore we n'ubwo waho umugabo we urabona uriya mugore w'umugore waho umugabo uyu mugabo buriya yaracecetse ntagira ijambo ntino mundira pastere ubu ngaho abanye ibinyoma n'abantu bahita bishima bahita basenga oya nyine ubwo ni ukuvuga ngo ndavuze ibyanjye birarangiye kandi ndamusubije kuko niwe wambanjije yaravuze ubwa mbere yaravuze sinamusubiza kwa Vitali ku mpembura yarongeye avugiye kuri Baraka no ku rugendo noneho rusa oya Eliane nahabwa umugisha urabyumva neza ariko uyu mudamu ndakwiyamye genda wabikubusa umugabo washatse kuko biragaragara ko n'umugabo atagira ijambo kuri uriya mugore ahubwo niduhurira hari Nyamata ahangaha aha nzamusomera nimara kumusomera mu bwenge wa mudamu we rero genda wige disipurine numara kwiga disipurine uzagaruke kuri kamera uvuge ngo burya nize disipurine nasabye imbabazi Pastor Claude we arasenya urugo rwa Vitali yagira ngo namubwiye mbere navuze ngo Vitali ngo biki imana irasenya imana isenya urugo niwe warusenye se inde uriya mugore niwe warushenye se wowe umuntu ubuse mwagiye kumubaza ubuse siwe nabonye asohora umugeni muruze ngo aririmba pasita ariko menye uba ufite amakuru n'ubwo yatwima ndafite nyine none se ubu baravugana ubu bavuga no kwa gakumburiye ntabwo bavugana utumye mvuga cyane kandi pasita ni ukuri mpa amakuru ntabwo bavugana ubu byarangiye yewe namwiyamye mwese dirayi nawe amushyira mu ba nk'uko inka yishitura kirondwe nk'uko umuntu ashitura nk'uko bashitura ikirondwe ku nka niko mwishituye ese nawe mwishituye nabi uriya ntabwo uriya si umukristo uriya si umukristo si n'umupagani si iki nibyo biri ngo kudakonje kandi nturire ngiye kukuruka ayo magambo aboneka mu byahishuwe arimo Diane ashinja gusenya urugo rwe uriya ni nawe warushenye ahubwo wa mbere ubaho shuma rero saza kuri kamera ibibazo kwa Vitali nibyo ari hari bitutumba hagati y'umugore n'umugabo urebe ku kiganiro igihe yakivugiye urebe ubare n'amezi ashize niyo waje kururangira Vitali agura amasafuriya na Pastor Fanny mu majyepfo si muri ibyo bihese si uyu mugore yaje kuvuga muri kamera Pastor ufite amakuru oya uyu mudamu ndamubwiye ngo stop azongere azajye kurira abandi nagaruka kandi nagaruka kunsubiza ndahita mucukumbura wese sabe hepfo abana be ntibiga hano kuri resitora niba resitora niba ari hehe ubundi wagira ngo ukora muri FBI FBI ijuru ni mbora mbizi wagira ngo ukora muri FBI nta muntu ukora atabaza oya kandi natampamagara nka saba imbabazi uriya mudamu natampamagara nka saba imbabazi nkwereka abantu banyoherereje ibiganiro muri Canada muri Amerika muri Suwede mu Buholandi mu Rwanda he ibiganiro byande by'uriya byo kuri Baraka no ku rugendo babi bose babinyoherereje njye nahise mbwira nti imana izambare ntizambuze korade kuko ampa vi warabivuze nabyo ntacyo ntumvise n'igikize ahubwo uriya bene bariya rero ntibantuze ni abantu batari ntuze dore
Reka gutya ugace. Oya reka mwere kwa binyoherije. Mwere kwa mbere. Toa, hano gonda nasubiza. Uyu numwe kongiye kugira abagiye babyohereza n'umva. Ariko baguhaye ibiganiro. Iki ngiki baguhaye cyose ni iki iki? Cyo hejuru kiri ku rugendo ni cya kintu twakoranye nawe bakamana nawe arigeze gancuruza ngo ariko uyu mudamu agira ubwenge azi kuri umugabo azi kuri umushumba agende yambika ubusa umugabo we niba atararezwe asubire yongere bamuhe disiplinari rwe bundi bushyashya basi wenda tugenda karagaciyemo imana iraza kumusanga nayo kandi abantu bihangane babonye imvuga nyamaranga mutima byarambabaje na imana ikwango ubwambere yabivuze ndamwihorera ubu nubwa kabiri nagaruka nsubize noneho niba yumva azi kuvuga nagaruka nsubize kona mugane kuvanga imana yaguciye kuri kamera y'imemboro imana yaciye kuri kamera y'imemboro wese ni iki cyamuciye muri Gasanze kubi Gasanze mu buzima yagiye hari gushakira ubuzima rero sima imana irica ko imana ikiza iyo inshuti y'umugore wa Vitali na mbere y'ubukwe se cyangwa wabaye inshuti kubera Vitali warabyumva z'ibindi ntuka umuntu umwe yari kodinze yari kodingira umuntu amubwira ati ndakwiyamye n'undi munsi ndi umushumba ndabatiza ndashingira kanaka ndakwiyamye ati niba utazi ko mvuga noneho ndavuze ni umuntu wari kodinze abyohereza undi muntu yari yamuvuze nanjye ari umudamu ndamwiyamye stop n'undi wese wabitekerezaga ndamwiyamye oya nawe uragira ngo ucecishe ubu ndamwiyamye ubu njyaga kwita keza nambaye ari kugira ngo akujijije pasta ntabwo nshaka kukujijisha ariko nyine erega ubundi uriya mudamu yaba yamenyaga ko kwakira baraka ari ukwatsa umuriro kwakira kamara ari ukwatsa umuriro njye na kamara twatsa umuriro se uretse mu Vitali mwadushinje ngo njye ntayirize undi muriro nakije muri YouTube nubwo ngiye kuwatsa mu kanya ngiye kwatsa umushumba n'umunyamakuru mu kanya umushumba n'umunyamakuru yari amakuru namenye ndakubwira mu kanya reka tubanze dusoze kino kiganiro turakora ikindi ndaje ngo uhe donido ngiye kwatsa umuriro umushumba n'umunyamakuru ariko nyine ntabwo mba natse umuriro mba ngira ngo ni ibintu bikemuke hari igihe abantu bagera bakagira ngo bagakora ibintu mu mwijima bakagira ngo ntabwo tuba tubizi ariko tuba tuzi ibintu byose turabimenya byakorewe mu rwihisho bizajya ku karubanda niko bibiri tubwira cyane kandi rero buriya abantu bivuga ngo abantu babugize bajya bamenya imana yashyizeho Mose imuha Yosuwa imuha Kalebu imuha Nahuri Yosuwa akazi ke kwari ku Rwanda intambara yego rero niba ubona abantu ari abanyentambara no muri YouTube bazamenye ko intambara imana iri yayemera hari undi muriro se nshinja hari undi muriro nakije muzimye undi muriro uzimye rya Vitali reka dushake uburyo bizima yego ni ukuri kuko kontenti zirahari nyinshi ubu hari kontenti mwagiye mubika mugiye kongera mubyutse nyuma ibyumweru bibiri nzaye kuri indi kontenti aho tubi biteguye ubu hari kontenti mwagiye mubika ariko uyu mudamu muhamagare mubwire ngo umuravumba umubwire ngo urusenda ntibarusuka mu maso yego umubwire ngo urusenda barushyira mu maso yego okay ntacyo hanyuma pasi twiganira ku musozo w'ikiganiro cyacu wenda abantu bareke donc biravugwa ibyaje twebwe turabivuga uko byagenda kose ariko abantu bagiye bavuga ko byagiye bitegurwa kugira ngo umukozi w'imana cyangwa se umunyamakuru Prezile yambikwe urubwa ariko uza kuvuga ko yakubwiye yuko umugore we ngo ari inshuti na Diane uza gusanga atari ko bimeze hari aho bisanishiriza no kuba abantu bashaka kumwambika urubwa Prezile
kabantu aravuga ngo yagiye mu rugo rugute bla bla tukabisanisha no kuba yaravuga ngo amagore yari inshuti nawe ukaza ukatubwira uti burya ntago yari inshuti ibintu nk'ibyo hari ubisanisha za no kugira ngo bamwambikuru bwa rero ibyo ngibyo Brazil tumwihorera kandi tumureka nibwo intambara za Vitali zihita zihagarara yego kureka azire egare kurangiza intambara egare kurangiza intambara nukuvuga ngo nibuteze intambara kuko izina Brazil yorije na Vitali azamo na Diana kaza yego ariko kureka Brazil guhagarika kuvuga Brazil egare guhagarika intambara y'ubwo bwa Vitali na Diana kandi nta kitagira iherezo amvura idahita twese tujye tumenya ko nta muntu utanyagirwa nukuri nta muntu utanyagirwa papa wanjye niwe yageze umbwira nyimenya nubwo bwa mbere na umenya umugani nari umwana muto sinzi uyu nari mubajije arambwira ngo iminsi mibi ntawe icuraho indi n'undi arambwira ngo ni iminsi mibi ntawe icuraho undi ngo ni ibyago sinibuka neza n'imigani yahashize abantu rero buriya ako ziko ntambuka baka ngo yongo pastor turagukunda pastor turagukunda pastor nkibaza za commentary mbi zibazaje niba ari izintuzi uzi abantu ba uzi uzi njewe umuntu naje gusanga ariko amakuru twamaze kumenya na bamwe mu bantu babe hari abantu baba bafite abantu nk'icumi agakora igikundi cy'icumi 20 batuka umuntu gusa batuka umuntu gusa kandi baba naziranye rimwe na rimwe hari umuntu sha ujye untuka akantuka akumva akama mama abo rero nabate nkuno mu bura mweto dupici ubu duhura nabo bose urumva nibo mwuye nabo bose baravuga pastor turagukunda uvuga amagambo meza y'ukuri kandi twese turatwemera agase kumutandika ku materi ngo musubishe ku materi atereka tukubwire kukwemera si uko twandika ku materi ahubwo jya ureba viyuzi niba ikiganiro kigize 10,000 ku materi zikaza ni 80 cyangwa ari 100 mu 10,000 9,900 menya ko bigukunda ati kandi nta muntu utabugira ba contrastics amatora yose agomba kugiramo impfabusa ataburo bitwa impfabusa kuri kamera twebwe tuba twatoye ubutsinzi imenya ko ubutsinzi ari views views nyinshi urebe na commentaire none waba ta commence rero umenya ko aribo bagukunda hari umuntu uko ikiganiro gisohotse ati hari aba comment bagukunda uko ikiganiro gisohotse aranuka none ejo bundi yanditse commentaire imbi mbona abantu bamusubije mbona ni commentaire zidashaje imana icyubahiro ndabisiba bigendera rimwe ariko yarantutse nafate se no muntu mwakabya aranzi nimba umuntu yandika mu izina ngo niba ngo nimba ngari posi ku mbuga ariko yaranditse mbona bamusubije mbona ibintu bari kumusubiza bagutukana bose hanyuma ndetse ibyo bigendana n'abamuso ariko ibiganiro nkora nibura aza yandika uwo rero yandika ni umuntu umwe uwo ngo wuriya ari mu ba contrastics wasanga ari umuri tubazi mugezi wahimbye channel wahimbye email ubutakwifuriza ibyiza ariko na uzatera imbere uzagira kure uri umutsinzi uzatsinda uzakora ibikomeye wasanga ari n'umuntu nkunda cyane aho umuswahili yaravuze ngo wace waseme mwisho watacoka cyane bareke bavuge ku iherezo bazaceceka hanyuma rero reka tubwire abantu ko turi mu mujyi wa Nyamata ukwezi kwa 8 itariki bazamenyeshwa turarekura amavuta turafungura church Nyamata hano abo bose bavuga bagiye kubona idarapo bagiye kubona ibyapa mu mujyi wa Nyamata umuhanuzi na bimuku mu mujyi wa Nyamata yakandagiye niyo mpamvu ndi muri Nyamata dushimire ubuyobozi bwacu bw'u Rwanda uburyo budahwema kutuba hafi no kudukangurira kugera ku ntego z'ibyiza so mu ntego zayo rero zo gukangurira abanyarwanda kwiteza imbere no kubaho neza mu buzima bwiza kandi tubashimire dushimire na kare kubugesa ariko meya wabugesera bamuzi meya wabugesera Mutabazi Richard ni umuvuga butumwa ukomeye cyane avuga biriya akayira mu itagira akageza mu byahishuwe Richard inshuti na Sarongo kandi inshuti na Sarongo none se si mu bose ntibari muri Nyamata oya nazajya mucyo ntabwo ujya uhura n'umwijima numvise ko nabibajije yongo ntari ko se ko wahuye na Sarongo
aturumva turabona ati pasta ati wari wagize gutya kandi ubwo babanje bavuga ngo samu gakire ngo na ngo n'umunyamakuru mu cameraman wa Big Town ngo ngusaru we yabaguriye ejo ndi haragira yongwe nagira udushya nagira udushya gusa rero ushimye abantu bose yego ariko tukagaya na bamwe rero ngo tugane wa mudamu yigaye yimvemo kandi buriko kuvuga kuri corode byanga bitinze mu meza biratatu ari ngaruka zikuza ukabitaza uko zaje basta murakoze cyane ka tubashimye rero nibaga tubikoroda senga isengesho bituma bagira ibibazo basta reka tubashimire ariko dusoza ikiganiro hari umuntu ushobora gushaka kontakte zanyu nubwo tuzanigabana ariko mwazitwana kontakte zitwa 0782 51 97 0782 51 97 97 yeah. Turabakunda tubabwire ngo ciao ciao shalom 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 shalom.